Turagushimiye kuba byo byonyine ukanze kuri iyi videwo. Uyu munsi rero nje kukwereka uburyo ushobora gufungura YouTube channel, ubundi wamara gufungura YouTube channel ugakorera amafaranga, ugakora business online. YouTube ihemba neza ku bantu rwose, iyo ubishyizemo imbaraga ukabikora ubikunze, amafaranga araboneka. Tudatinze rero, iyo ugiye gufungura YouTube channel nta handi unyura, unyura muri Chrome. Unyura muri Chrome nk'ibisanzwe. Noneho hano urabona twahise hano YouTube irahari, ushaka wahita ukirika hano kuri YouTube, ariko ndagira ngo mbikwereke neza kugira ngo ubibone. Uza hano ukandika www.youtube.com, ugahita ukanda enter, youtube.com. Urabona ko YouTube ihise ifunguka. Iyo imaze gufunguka rero, ureba hano mu nguni, hano handitswe "sign in". Aha urahabona handitswe "sign in", ukahakirika. Then iyo umaze kuhakirika, baguha iyi fomu imeze muri ubu buryo, ikoze muri ubu buryo, ngo "Choose your account". Mbo kubera ko njye email hano nari nsanzwe nyifitemo, ariko wowe iyo ari ubwa mbere uhita uza hano handitswe "Use another account". Iyo njye nari nsanzwe nyifitemo, so ariko kugira ngo byumvikane neza, reka iyanjye nyikureho, reka iyanjye nyikureho, right, nyikureho. Noneho aha bahita, aka niko baguha, email or phone. Noneho hano ugahita uza ugashyiramo ya email yawe. So email yawe ukayishyiramo. Iyo umaze kuyinjizamo hariya, ukanda next. Hano bakagusaba gushyiramo password. Iyo umaze gushyiramo password, ukanda next. Aha bakakubwira ngo "Switch exit Chrome". Ibi nta mpamvu, ntabwo ari byo tugendereye, uhita ukanda cancel. Noneho urabona hano YouTube tumaze, ni ukuvuga muri rusange ubu tumaze kwinjiza ya email yacu muri YouTube. Ariko nubwo tuyinjizemo, ntabwo bivuze ngo ako kanya wamaze kugira YouTube channel. Ahubwo kugira ngo ube wamaze kuba kugira YouTube channel nuko uyicreatinga. Uzayicreatinga ute? Uzaza hano kuri icon, iyi icon yo mu nguni, urayibona iyi ngiyi yo mu nguni, iyi urayibona, uyikandeho. Numara kuyikandaho, bazaguha fomu imeze muri ubu buryo. Uzahita uza hano handitswe "Create", aha handitswe "Create a channel", "Create a channel", uhakande. Numara kuhakanda, bazaguha fomu iri muri ubu buryo. Urabona ni Rwema Marite. None ni ukuvuga ni ubu buryo bahita bayiguhamo. Iyo ugeze aha rero, nta kindi ukora, barakubwira bati "Upload the picture", ukauploadinga ifoto, ukajya muri file yawe, open, then ugakanda done. So iyo umaze kuuploadingaho ipica yawe, hano barakubwira "Create a channel", "Create channel", ugakanda ahangaha "Create a channel". Izina ubwo ni Marite Rwema. So urabona rero YouTube channel ibaye created. Ibaye created. Iyo rero umaze kuyifungura, ntabwo biba bigize gute, ntabwo biba birangiriye aha. Urayibona, ubu turayifunguye, no subscribe. Urayibona iri mu izina Martin Rwema, no subscribers, home, video, playlist. Urayibona ubu iracyari nshasha. Thank you very much. Ubutaha nzaza nkwereka uburyo noneho uyaccessinga kugira ngo ibe searchable muri YouTube, ube wayisearchinga ibugire gute, iboneke. Kugira ngo ubyumve neza, urabona aha niba ari Martin Rwema, nubwo yabaye created, nidusubira inyuma aha, nidusubira inyuma noneho tugasigninga out, nidushaka Martin Rwema, reka tuyisearchinge turebe. Urabona ko ntabwo igaragara, ntaho muri search igira ite, ntabwo muri search igaragara. Muri videwo yacu rero ikurikira nzakwereka noneho uburyo ushobora kuyaccessinga. Tips ni uburyo bugera nko mu munani ushobora gukoresha kugira ngo ubashe kugira ute, ubashe kwaccessinga YouTube channel yawe. Ndagushimiye rero ubasha kudukurikirana. Wibuke gukora subscribe, ukore like kuri video zacu. Nanakwibutsa ko niba ushaka kumenya uburyo YouTube channel yawe yakora neza, wibuke kureba video yacu ikurikira.